Bwawe bw'ijuru, bashyitsi bacu rero kandi bashyitsi beza b'igikundiro, mwiyumve ikaze. Musanze rero n'ubundi turi mu gitaramo, twari muri kimwe mu bitaramo bitanu by'Abanyarwanda. Habanza igitaramo cy'umuryango, ari nacyo mudusanzemo. Kabiri, hakaza igitaramo cy'imisozi ihirana n'indi. Gatatu, hakaza igitaramo njyarugamba na mvarugamba bikubiye muri Singizangoma. Hakaza n'igitaramo cy'umuganura dusangiye nk'Abanyarwanda. Twe rero twari mu gitaramo cy'umuryango, aho twishimiraga abana bacu bazamuwe mu ntera, abo twambika imidari n'imidende, abo twambika imutora, abo ducanira uruti, bitewe n'uko bitwaye mu kwesa imihigo y'uyu mwaka wa 2022 twashoje. Dawe rero nararanganyije amaso muri ziriya mfura zaje zitugana, maze nsanga harimo abari beza beza ubwangavu mu myaka yanjye, duhuje imisaya imisambi irahiga, duhuje imbavu urukundo rubibamba. Ariko kandi nkomeje kwitegereza, mbonamo nyirinkindi ibereye inkera rwa mucyo mu gitaramo, uruhanga rwizihiye amasunzu. Maze nibuka ko sogokuru yambwiye ngo abatanganya amaboko ntibaramukanya, abanganya amaboko bararamukanya. Burya ngo abanganya ibigega barasangira, abanganya inka bakaragirana, abanganya amatako barabyinana, burya ngo n'abanganya imbwa barahigana. Uko niko Abanyarwanda bajya bivuga. Mugabo rero utongerwaho ukagira imfizi enye zitisunga imigina. Nubwo bwose nameze ubwanwa, ariko ndacyari umwana muri uyu muryango. Bashyitsi bacu rero kandi bashyitsi b'igikundiro, ntabwo ari gutwara umuryango, ahubwo nari umutwari wa hariya ku marembo ushinzwe gutanga ibyicaro. Nagira ngo rero mu nkundire mpigame gato, maze muyumvire ubukombe byagiye mu muryango iwacu. Byaguruka rero, mfura yabeza, abasangwa ntibagusasira amashyi, amashyi yanyu basangwa beza. Mbonye inka wa mpenda uwameye ikibinda, nabinda ishyamba nka mugabo uzigenza imbere. Wayintwaza natwara ishyamba, shyamba wahiye wameze, none uhiye umukumbo wiyorosha umuyonga. Uvuze agacumbi tigakoma tigakoma tangana rukiyana mu mucyami karibora ibibero bigacya, ngo inyuma y'aho amahembe hakamera amanoni, ngo n'igifu cyayo tubye miriki ngebuke mu gitondo data acombera ku mugaragaro, batinya nayo nziza ndayiguhaye igigondera nyine ikibazo zirisha ku ngongoro batenye zirisha umunani bagahuruma nakagano k'imanzi isambu ya Rubangira atera ishimwe umuteramabazi, maze umutego utambuka ararongoma rwumura rubangura ndetse nuko ndacana mu bigoyi cyane mu cyunda cyumvisa imbati yarishe yazenguriye harishana ubwera mutima ngo ngibanze ubukana ubukana ngibanze ubwiyita n'uburara mu misiyo najya yigisha amasengesho Abanyarwanda ikigisha rurarema. Ubwo munsi umwe abashenzi bamfatiye inganya ni nziza, turabarekera turabarekera.